turakwakiriye mu nzira njya bukire nanone. Tugushimira ko ufata umwanya wawe ukifatanya natwe mu nzira igana ubukire no gukungahara. Twebwe turi inkorane. Uyu munsi dukomeje ibiganiro byacu ku mutwe wa gatatu w'igitabo King and Glorich nk'uko cyanditswe na Napoleon Hill. Uyu mutwe umwanditsi yawise ngo icyizere. Kureba kure no kwizera kw'ibyo ushaka bizagerwaho. Iyi ni intambwe ya kabiri mu nzira njya bukire. Uyu munsi turasubukurira aho twasubikiye ubushize. Nimureke dusuzume neza imbaraga yo kwizera tugendeye ku mugabo wamenyekanye mu mateka yose y'isirimuka rya muntu witwa Mahatma Gandhi wo mu Buhindi. Muri uyu mugabo w'igihangange, isi yabashije kugira urugero rudasanzwe rwo kwizera. Gandhi yegwijeho ububasha budasanzwe kurusha abantu bose bariho muri iki gihe. Nyamara tutirengagije ko ataturukaga mu muryango ukomeye cyangwa se ngo agire amafaranga menshi, ingabo, amato y'intambara cyangwa se n'ibindi bikoresho by'intambara. Gandhi ntabwo yari afite amafaranga menshi, ntiyari afite inzu nziza, ntabwo yambaraga amakote meza n'imyenda myiza. Ariko rero yari afite imbaraga. None se ni gute yigwije iyo mbaraga? Iyo mbaraga yayiremye akoresheje ihame ryo kwizera, nanone akoresha ubwo bushobozi bwe bwo kubika iryo hame mu mitwe y'abantu barenga miliyoni 200. Gandhi yakoresheje imbaraga yo kwizera, yabashije gukora ibyananiye abasirikare b'ibihangange ku isi, kandi nta n'uzabigeraho akoresheje intwaro za gisirikare. Yakoze ibidasanzwe kuko yabashije kwigarurira imitima y'abantu miliyoni 200, bose bakagendera mu murongo umwe nk'umuntu umwe. None se ni iyihe mbaraga ku isi yakora nk'ibyo usibye kwizera? Azaba ibyo ubwo abakozi n'abakoresha bazavumbura imbaraga yo kwizera. Uwo munsi uregereje. Isi yose yabonye amahirwe yo gusobanukirwa uko bimera kuri business y'ukwizera kuvuze. Ibyo babiboneye mu igwa ry'ubukungu riheruka. Nibyo rwose byatumye isi yibyaramo umubare munini w'abantu b'abahanga bashobora kuzasobanurira iryo somo rihambaye isi yigiye muri uko kugwa k'ubukungu. Muri iki gihe cyo kugwa k'ubukungu, isi yabonye ibimenyetso byinshi by'uko ikwirakwira ry'ubwoba ryahungabanya bikomeye ubucuruzi n'inganda. Nyamara muri ubwo bunararibonye isi yagize, hazavamo abayobozi b'ibihangange muri business n'inganda bazabasha gukurikiza urugero Gandhi yahaye isi, kandi bazakoresha mu isi ya business iyo nzira Gandhi yakoresheje yubaka ihuriro rinini ry'abantu bashyize hamwe mu mateka ya muntu. Aba bayobozi bazaturuka ahantu no mu miryango bitazwi, bashobora kuba uyu munsi bakora mu nganda zitunganya ibyuma cyangwa se bakora mu birombe byo gucukura amabuye y'agaciro, bakora se mu nganda zitandukanye cyangwa se bakora mu mijyi mito n'iminini muri Amerika. Rwose biragaragara ko hari amavugo ari kujya mbere mu isi ya business. Nta muntu ukwiriye kubyibeshyaho byo. Uburyo bwakoreshwaga mu bihe byahise bukoresha uruhurirane rw'imbaraga zishingiye ku bwoba, burimo burasimbuzwa uburyo bushya bukoresha uruhurirane rw'imbaraga yo kwizerana no gukorana. Abakorera imishahara bazahembwa menshi, bazabona imigabane ingana n'abashoye imari muri ibyo bigo. Ariko rero bazaba basabwa guha abakoresha babo byinshi kurusha uko bimeze uku, aho bamwe bigwizaho byinshi bagatsikamira inyungu rusange. Abakozi bagomba guhabwa uburenganzira ku migabane mu bigo bakoramo. Nyamara kandi iki ni ikintu cy'ingenzi kurusha ibindi. Bazaba bayobowe n'abayobozi bumva neza kandi bakoresha neza ihame ryakoreshejwe na Mahatma Gandhi. Gukoresha ubu buryo ni byo byonyine bizatuma abayobozi babasha kwigarurira abayoborwa kandi ukaba umwuka wo gufatanya no gukorera hamwe. Ibyo rero ni byo bikoze imbaraga mu mwuzuro wayo. Iyi mashini idasanzwe y'ikiragano turimo kandi muri akaba ariho turi kuzamukira, yafashe neza ubugingo bw'abantu. Abayobozi bayo bakomeje gufata abakozi babo nk'ibikoresho cyangwa se imashini. Nyamara ibi babitewe n'abakozi bakomeje guciririkanya ku mishahara, ariko bagakomeza kurangwa no kwifuza guhabwa ariko batiteguye gutanga. Ikintu kizaba gishishikaje abantu ni ukugera ku munezero n'ibyishimo.
ubwo bizaba bigezweho gukora ibicuruzwa bizakorwa kandi neza cyane kurusha ikindi gihe cyose cyabayeho aho abantu bari bayobowe n'ubwoba buvanze no gukunda inyungu zabo kurusha iz'umurimo bwawo. Bitewe n'agaciro ko kwizera no gukorera hamwe mu isi y'inganda na business bizaba bishimishije cyane gusuzuma iyo mikorere kandi rwose bizatuma abantu babasha gusobanukirwa neza uko abashinze izi nganda babashije kwiguzaho imitungo myinshi cyane bakoresheje ihame ryo gutanga mbere yo gushaka guhabwa. Urugero rugaragaza neza ibi ni urwo mu myaka y'1990 ubwo inganda zikora ibyuma muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarimo zitangizwa. Mu gihe usomiye inkuru, ndagusaba rwose gukomeza kuzirikana ibi bihamya by'ibanze bizagufasha kubona neza uko ibitekerezo byahinduwemo ubutunzi butagira akagero. Mbere na mbere uruganda rutura rwa mbere rutunganya ibyuma muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwashinzwe na Charles M. Schraub mu buryo bw'igitekerezo biciye mu nzira y'indebakure imagination. Ubwa kabiri yahuje ukwizera n'igitekerezo. Ubwa gatatu yakoze igenamigambi ry'uburyo azatuma igitekerezo cye gihinduka nk'ibifatika n'amafaranga. Ubwa kane yashyize mu bikorwa igenamigambi rye yabiciye mu mbwirwaruhame ye yamamaye yavugiye mu ihuriro rya kaminuza. Ubwa gatanu yakomeje gushyira mu bikorwa igenamigambi rye mu buryo buhoraho kandi budacika intege bishyigikiwe n'imyanzuro ihamye kugeza rwose rishyizwe mu bikorwa. Ubwa gatandatu rero yateguye neza inzira y'insinzi ye akoresheje ubushake butwika bwari muri we. Niba nawe uri mu bantu bakomeza kwibaza uko ubukire buboneka, ndahamya ko iyi nkuru y'uburyo uruganda Karundura rutunganya ibyuma muri Amerika rwahanzwe yakubera urugero rwiza. Niba nanone ugishidikanya ko abantu batekereza bagakurana ubukire, nawe ndahamya ko iyi nkuru yakuraho uko gushidikanya kukakwereka neza ishyirwa mu bikorwa ry'amahame 13 iki gitabo cyigisha. Ubudahangarwa n'ubutware bw'igitekerezo bwavuzwe neza na John Rowell muri New York World Telegram nk'uko ibyo byanagarutsweho hano muri iki gitabo. Imbwirwaruhamwe idasanzwe ya miliyari y'amadolari yavuzwe nyuma y'ifunguro rya nimugoroba. Ubwo hari ku mugoroba w'itariki 12 z'ukwa 12 mu 1990 abaherwe 80 ku rwego rw'igihugu bateraniye mu ihuriro rya kaminuza mu musangiro n'igitaramo. Byari byakozwe mu guha icyubahiro umusore wari ukiri muto icyo gihe. Nyamara nta na kimwe cya kabiri cy'abitabiriye uwo musangiro bari bazi ko bagiye kuba abahamya b'igihe kidasanzwe mu iterambere ry'inganda muri Amerika. G. Edward Simons na Charles Stewart Smith bari banezerewe cyane mu mitima yabo banejejwe n'umugisha bahawe na Charles M. Schraub. Ubwo yaraherutse kubasura ari nabyo byatumye bategura uwo musangiro n'ikirori cyo kugaragariza bubahirwa uwo musore wari ukiri muto w'imyaka 38 y'amavuko icyo gihe washinze akanayobora uruganda rukora ibyuma. Muri rusange ntibari biteze kuyabura muri ibyo biganiro kandi bari bamwihanangije ko mu rwego rwo kwirinda kugira baza kurambira agerageza agakoresha iminota itarenze 15 cyangwa 20 mu mbwirwaruhame ye. Ikindi ni uko bose bari bemeranyijwe ko ibivugirwa bigomba kugirwa ibanga ku buryo bitajya mu itangazamakuru ku munsi ukurikiyeho. Nyuma abasango bateguye icyo kirori bombi barahasesegaye ndetse n'abatumirwa babo baraza. Nta biganiro birebire byari byemewe. Abanyamabanki n'abahanga mu by'ubukungu bari bahasesekaye biteguye kubona Schwab bari baramwumvise ariko batamuzi neza. Nyamara mbere y'uko uwo mugoroba urangira bose ndetse n'umuhanga mu by'amafaranga Morgan bagombaga kuhakandagiza ikirenge. Uko niko umwana w'umumiliyarderi yari agiye kwinjira mu mitwe yabo baherwe. Ni ibintu bibabaje cyane kuba mu nyungu z'amateka nta majwi yabashije gufatwa y'imbwirwaruhame ya Charles M. Schwab. Nyamara hari ibice by'iyo mbwirwaruhame yagiye asubiramo mu biro bimeze nk'icyo muri Chicago ndetse na nyuma ubwo Leta yari ishatse guhagarika uruganda rw'ibyuma we yagerageje uko abibona ashingiye ku buhamya bwe byatumye Morgan amukurira ingofero mu byerekeye imikorere y'amafaranga. Ugiye mu by'indimi n'ubuvanganzo yari imbwirwaruhame idashamaje kubera icyongereza n'imivugire bya Schwab bitari bitunganye
nyamara nanone yari mbwirwa ruhamye ifite imbaraga zidasanzwe kandi yangize ingaruka ku bantu bari bahagarariye muri uwo musangiro ibigo bipima amamiliyari 5 y'amadolari ya Amerika y'ishoramari. Ubwo yari arangije kuvuga imbwirwa ruhamye kandi abitabiriye bakiri kumuvugaho, nubwo Shrub yakoresheje iminota 90 avuga imbwirwa ruhamye, umuherwe Morgan yaramwihereranye bongera kuganira indi saha irenga. Ubufindo muri kamera ya Shrub bwarabaye kuko yigaragaje yuzuye imbaraga zidasanzwe, ariko kandi cyari gitangaje ndetse gifite agaciro cyane ni uburyo yagaragaje neza gahunda zigendanye no gutunganya ibyuma zagombaga gukurikizwa mu bihe biri imbere. Benshi bari baragerageje gushishikariza umuherwe Morgan ishoramari mu gutunganya inganda, gukora biswi, imigozi y'amashanyarazi, isukari, amapine y'imodoka, inzoga, amavuta yo guteka n'ibindi. Yewe na John W. Gates yari yaragerageje, ariko Morgan abitera ishoti. Abahungu ba Muri aribo Bill na Jim bari abahanga cyane ku isoko ry'imari n'imigabane rya Chicago, bari barahuje imbaraga gukora ikigo rutura, bagerageje kumwemeza ariko barabinanirwa. Albert H. Gary, umunyamategeko w'igihangange, yagerageje kwemeza umuherwe Morgan ariko nawe arananirwa. Byari bitegerejwe ko imbwirwaruhame idasanzwe ya Schwab yemeza J.P. Morgan, bigatuma abasha kubonera kure cyane umusaruro washoboraga kuva mu mushinga wa Schwab. Igitekerezo cyumvikanaga nk'inzozi zo kubona amafaranga kandi menshi mu buryo butagoye. Rukuruzi mu by'ubutunzi yatangiye mu kiragano gishize ituma abantu bafata ibigo by'ubucuruzi bito bito kandi bidakora neza bakabikoramo ibigo rutura bitanga umusaruro ushimishije, byakoze cyane mu nganda zitunganya ibyuma. John W. Gates we yahise atangiza ikigo rutura gikora ibyuma n'insinga z'amashanyarazi muri Amerika afite impungenge nkeya, ariko nyuma yaje kwihuza na Morgan bakora ihuriro ry'ikigo rutura gitunganya ibyuma. Ibigo bibiri ari byo icyitwa National Tube n'icyitwa American Bridge nibyo byari bihangayikishije cyane Morgan. Icyo gihe n'abavandimwe ba Muri bari baramaze kubona aho ibintu byerekeza, bahuza business zabo bakora ikiswe American Group. Cyari kibumbiye hamwe ikitwa Tin Plate, Steel Hoop, Sheet Steel n'ikitwaga National Steel Company. Nyamara ku rundi ruhande rwa Andrew Carnegie n'ikigo cye rutura, ibyo bindi byose byari utwana duto, kuko cyo cyari icy'abafatanyabikorwa 53 bashoboraga kwihuza rwose uko babyifuza, ariko ntibari no kubasha gufungura udushumi twa Kanege. Ibyo kandi Morgan yari abizi neza, n'uwo mukambwe w'umunyaskotland ariwe Kanege yari abizi. Yahoraga abona ukuntu business za Morgan zigerageza guhatana nawe. Ubwo rero byari bimaze kugera ku rwego rukabije, Kanege yararakaye cyane bihindura isura maze afata icyemezo cyo kubaharira isoko. We ntiyarashishikajwe no gukora insinga z'amashanyarazi cyangwa se imiyoboro y'amazi n'ibimeze nkabyo. Ibyo byatumye abagurisha ibigo bye byakoraga bene ibyo, maze arabareka bakora ibyo bashaka. Nyamara kuri Shrub wari umuyobozi we mukuru mu bigo bya Andrew, yakoze umupango wo guhuriza abo bose hamwe. Ibyo nibyo byatumye mu mbwirwaruhame ya Shrub Morgan abona igisubizo ku kibazo yari asanganywe cyo kwihuza. Ihuriro ritarimo ikigo rutura cya Kanege ryaba atari ihuriro rwose, niko we yibwiye. Imbwirwaruhame ya Schwab rero yo kwa 12 Ukuboza 1990 yabaye nk'ikuraho urujijo no gukeka ko ikigo rutura cya Kanege cyakorera munsi y'ibirenge bya Morgan. Yavuze ko hazazaho uruganda rw'ibyuma no kongera kwihuza kw'ibigo biri muri urwo ruganda kubwo kugera ku musaruro unoze. Yavuze ashize amanga ku byo kuminuza ibyo gusenya ibigo by'ubucuruzi bito bitagera ku ntego, no guhuza imbaraga n'umuhate wose ku bigo by'ubucuruzi bikora neza, kureba ahazaza uko ubukungu buzamera, guhuza inzego no kwigarura amasoko mpuzamahanga. Yanabwiye abo bagabo uburyo ibyo bapanga bigaragaramo amakosa menshi. Yarababwiye ati
Icyo mugambiriye ni ukubaka ikigo kimwe mukigarurira byose, mukazamura ibiciro kandi mukagabana amafaranga yose abandi bose bagacupira. Icyo Joshabu yanenze cyane iyo mikorere abikuye ku mutima. Yagaragaje ko kureba hafi kw'iyo gahunda baharaniraga gushingiye ku kuba bashaka kubuza isoko kwaguka no kurenga imipaka, kandi igihe turimo ari igihe cyo kurenga imipaka. Yaragize ati: "Kugabanya ibiciro by'ibyuma byarema isoko ryaguka cyane kurusha uko bimeze uku, byatuma abantu benshi babasha kugura no gukoresha ibyuma, bigatuma igice kinini cy'isoko mpuzamahanga kigerwaho. Nubwo rwose Shrab atarazi neza ibyo akora, ariko yari intumwa cyangwa se umuhanuzi w'ubukungu bugezweho. Igihe cyarageze ubusabane n'umusangiro mu ihuriro rya kaminuza bigera ku iherezo, Morgan yatashye wajya gutekereza ku bimeze nk'ubuhanuzi bwa Shrab. Shrab nawe asubira ku kazi kuyobora business ya Andrew Carnegie, naho Gary n'abandi bose bajya muri gahunda zabo bibaza ikigiye gukurikiraho. Ntabwo byatwaye igihe kinini, ndetse byatwaye icyumweru kimwe gusa, maze Morgan atangira kumva neza ishingiro ry'ubutumwa bwa Shrab. Uyu munsi abanyamateka mu by'ubukungu bahamije imyumvire y'uko kuva mu ntangiriro kugeza ku musozo w'ibyabaye byose byari byateguwe na Carnegie, ategurira uwo musangiro Shrab ngo abashe kuvuga imbwirwaruhame ye, kandi ngo habeho ikiganiro hagati ye n'umwami w'amafaranga Morgan. Byose byari byateguwe n'uwo munyascotland Carnegie. Nyamara ukuri gutandukanye n'ibyo cyane. Ubwo Shrab yari atumiwe muri iyo gahunda, ntiyigeze amenya ko bosi ariwe Andrew Carnegie, nawe yari yatumiwe. Yumvaga adakwiriye guhamagarwa gucuruzanya n'abagabo Andrew yabonaga baciriritse. Muri uwo mugoroba abo bagabo bane bananye ibitekerezo mu buryo butandukanye. Uwasaga nk'umuyobozi birumvikana yari Morgan. Yabaga yifitiye icyizere kandi yumva ko ari umwami w'amafaranga koko. Iruhande rwe hari umufatanyabikorwa we Robert Bacony, we yari yarize cyane kandi acisha make. Uwa gatatu yari John W. Gates, uwo Morgan yafataga nk'umucakara we ndetse akanamukoresha nk'igikoresho cye gisanzwe. Uwa kane rero yari Shrab, wari usobanukiwe neza ubukungu n'uburyo bwo gukora no gucuruza ibyuma kurusha undi wese wari muri iryo tsinda. Muri icyo kiganiro abaherwe bo muri ako gace ntabwo bigeze bashidikanwaho. Iyo yavugaga ati igiciro cy'iyo kampani ni iki, bumvaga ko nyine ubwo ari icyo giciro. Shrab we yashimangiye ko abantu bakwiriye gushyira imbere ubufatanye no kwitondera ibyo yababwiye. We yari afite mu mutwe w'ikigurutura cy'ubucuruzi ku buryo nta muntu n'umwe wari kubasha kukigana. Rero yabasize aharigendera asa n'ubasize mu gihirahiro. Ubwo barimo bamanuka, Morgan yamubajije ikibazo ati: "Urabona uzabasha gufasha Mr. Carnegie gucuruza neza?" Shrab yaramusubije ati: "Nagerageza." Morgan ati: "Natuma Mr. Carnegie acuruza neza, nzemera ibyo avuga, kugeza ubu ndumva ari byiza. Ariko se koko Carnegie azacuruza? Nangahe ashobora gucuruza?" Shrab amubwira ati: "Miliyoni 320 z'amadolari." "None se azishyurwa mu buhe buryo? Ni mu buryo busanzwe cyangwa bizaca mu isoko ry'imari n'imigabane, impapuro mvunjwafaranga, cyangwa ni mu buryo bwo guhabwa amafaranga mu ntoki? Icyo nzi ni uko nta muntu wakwishyura na kimwe cya gatatu cya miliyari biciye mu gufata amafaranga mu ntoki cyangwa se kasha." Ubwo byose byari bigeze ku musozo, Shrab yasezeranyije abagabo umunani bari bamukikije ko azajya mu zabukuru neza kandi akagira amamiliyoni menshi azamuha ibizamutunga neza. Nyuma Carnegie yanditse ku rupapuro agaha Shrab amubwira ati: "Ayo niyo ugomba gucuruza." Kuri ako gapapuro hari handitseho miliyoni 400. Shrab yayagezeho kuko yafashe yayandi miliyoni 320 yari yivugiye, ateranya handi miliyoni 80 yakoreye mu myaka ibiri yari yabanje. Nyuma yaho rero Carnegie yabwiye Morgan ati: "Iyo mbimenya mba nagusabye arenga miliyoni 100." Morgan
yaramubwiye ati iyo uza kuyasaba uba wayahawe. Igihe cyarageze bose barihuze bakora ubwami bw'abami muri Washington, maze bakora urugaga rukora inyungu ingana na miliyoni 600 z'amadolari, bityo Kanaga abona amamiliyoni ye, Morgan abona miliyoni 60, hanyuma Gates na Gary nabo babona amamiliyoni yabo. Umusore w'imyaka 38 Schwab nawe yahawe ingororano ze kandi zihagije. Yahawe kuyobora urwo rugaga kugeza mu mwaka w'1930. Iyi nkuru y'ibigo binini bya business maze kumva yashyizwe muri iki gitabo kuko igaragaza neza inzira ituma ubushake buhindukamo ibintu bifatika. Ibaze ko hari bamwe mu basomyi bashidikanya bakavuga ko akantu kadafatika kitwa ubushake katahindukamo ibintu bifatika. Hari n'abandi bamunzwe no gushidikanya bavuga bati ntabwo umuntu yafata ubusa ngo abuhinduremo ikintu. Igisubizo kiri muri ya nkuru y'uruganda rw'ibyuma muri Amerika. Icyo kigo rutura cyabanje kuremwa mu mutwe w'umuntu umwe. Igenamigambi ryatumye icyo kigo gikora neza kandi kikagera ku ntego naryo ryabanje kuremwa mu mutwe wa wa mugabo n'ubundi. Ukwizera kwe, ubushake bwe n'indeba kureye, ukudacika intege, nibyo bintu byabaye nk'uturemangingo dukoze uruganda rw'ibyuma muri Amerika. Ibyo nibyo bikoresho bya tekinike byabanje muri urwo ruganda nyuma y'uko rubayeho mu buryo bwemewe n'amategeko. Nubwo byabayeho nko mu buryo bw'impanuka, ariko rero nusuzuma neza uzabona ikintu kidahinduka cy'uko iterambere rihoraho mu by'ubutunzi iki kigo rutura cyagezeho byazamutse bikurikije ibyari byatekejwe mbere, aribyo bihwanye n'amadolari 600,000. Mu yandi magambo, igitekerezo cya Charles M. Schwab kongeraho kwizera kwe yanasunikiye mu bwonko bwa Morgan n'abandi nibyo byabaye inyungu ya 600,000 z'amadolari. Si amafaranga make ahwanye n'igitekerezo kimwe rukumbi. Ariko se ni ibiki byabaye ku bagabo bafashe imigabane yabo y'amamiliyoni n'amadolari y'inyungu zabyawe n'ubucuruzi? Iyi ni ingingo tutakirirwa dutaha umwanya. Ikintu cy'ingenzi kigaragara muri buri ntsinzi ni ikintu cy'ingenzi cyane gikora akazi katagomba gushidikanywaho kandi kigahamya inyurabwenge yigishwa muri iki gitabo, kubera ko iyo nyurabwenge ariyo yabaye izingiro rya buriya bucuruzi. Ikirushijeho kuba cyiza ni uko ishyirwa mu bikorwa ry'inyurabwenge ryashyizweho n'ingingo y'uko uruganda rukora ibyuma rwa Amerika rwateye imbere rugahinduka rumwe mu nganda zikize cyane muri Amerika. Rwabaye uruganda ruha abantu benshi cyane akazi, rukongera umunsi ku munsi abakiriya barwo kandi rugafungura amasoko mashya igihe cyose. Ibyo ni byo byatumye inyungu ya 600,000 iboneka nk'uko Schwab yari yabitekereje mbere. Ubukire butangira mu ishusho y'igitekerezo. Ingano y'amafaranga wagira igenwa gusa n'ubwonko icyo gitekerezo kizamukamo, nyamara kandi ukwizera burya gukuraho iyo mipaka. Zirikana neza ibi niba hari icyo ushaka ko ubuzima buguha mu ngurane yo gushyira mu bikorwa neza ibi. Zirikana nanone ko umuntu wahanze ikigo rutura gikora ibyuma cya Amerika yari umuntu rwose utazwi muri icyo gihe. Yari umuntu usanzwe rwose mu mitungo ya Kanigi. Kugeza umunsi yibarutse igitekerezo cyamamaye, kuva ubwo yaratumbagiye mu bushorishori bwo kwamamara, gukomera n'ubukire. Nta mupaka ubaho mu bwonko keretse iyo twebwe twishyiriyeho. Rwose ari ubukire ari n'ubukene byombi ni urubyaro rw'igitekerezo. Aha rero niho iki gice kirangiriye. Ni igice gishyize iherezo ku mutwe wa gatatu w'iki gitabo, ubutaha tuzagaruka twinjira mu mutwe wa kane wacyo. Mugire ubukire n'ubukungu.